impande zose urahari Mana we, impande zose urahari Imana, impande zose urahari Imana, impande zose urahari Imana we, impande zose urahari Imana, impande zose urahari Imana, amen amen, impande zose urahari Mwami we, impande zose urahari Yesu we, impande zose urahari Mana we, impande zose urahari Mana, yo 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 yo, iki gitondo Mana urahari, impande zose urahari Mana yanjye, impande zose urahari Mana we, impande zose urahari Mana, ayayeye, impande zose urahari Yesu we, impande zose urahari Mana yanjye, impande zose urahari Mana we, impande zose urahari Mana we, amen, haleluya. Urahari Yesu, urahari nubwo wagiye mu ijuru, urahari uri kumwe natwe, urahari Mana, urahari nubwo uba mu ijuru, urahari kuko wadusigiye umwuka wera umufasha, uri kumwe natwe kubw'imbaraga z'umwuka wera w'Imana, shimwa kubw'imbaraga z'umwuka wera w'Imana, Imana data turi kumwe, kubw'imbaraga z'umwuka wera w'Imana, Yesu ari muri twe, haleluya haleluya haleluya. Impande zose urahari Mwami, impande zose z'isi urahari Yesu, impande zose z'ubuzima bwacu urahari Mwami, imfuruka zose z'ubuzima bwacu urimo, impande zose urahari Yesu, za domene zose urimo. Turagushimiye Mwami iki gitondo uri kumwe natwe, turagushimiye uyu Mwami, turagushimiye ubuntu bwo kubaho, ubuntu bw'umunsi, icyubahiro kibi cyawe ko tubyutse bikemera, icyubahiro kibi cyawe ko bikunda tuvuga bikemera, icyubahiro kibi cyawe ko tubasha gukanura bikemera, icyubahiro kibi cyawe ko imitima yacu inyotewe kandi kuza imbere yawe tukagushima, tukagushengerera, tukaguhimbaza we Mwami Mwami, haleluya, shimwa. Icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe ryamamare, haleluya haleluya, amen amen, haleluya. Reka dusome Yohana 14 umurongo wa 26, Yohana 14 umurongo wa 26, haravuga ngo ariko umufasha ari we mwuka wera, uwo data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose, haleluya. Ariko umufasha ari we mwuka wera, uwo data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose, amen. Uyu munsi ndagira ngo dusenge, tubwire umwuka wera w'Imana atwibutse tumenye ko turi muri bya bihe byahanuwe, atwibutse tumenye ko Kristo ari hafi kugaruka, ducunguze uburyo umwete. Umwuka wera w'Imana atwibutse tumenye ngo ibingibi oya, ibingibi datarabikunda. Icyatumye Abisiraheli bashobora urugendo, natwe turi mu rugendo rw'agakiza, urugendo rw'Abisiraheli kugira ngo barushobore rwo kujya i Kanani, ngo nuko bagendaga bibuka imirimo n'ibitangaza Imana yabakoreye, nuko bagendaga bibuka ibyo Uwiteka yakoze, nuko bagendaga bibuka aho Uwiteka yabakuye. Uzasanga amasengesho y'urubyaro rwabo, kuko abavuye muri Egiputa barapfuye, ariko urwo rubyaro rwabo kuko bari bararubwiye iby'Imana yakoze, nabo ntibazibagiwe, bagendaga babibwira urubyaro rwabo, ababakomokaho. Hanyuma bajya gusenga amasengesho yabo, urasanga muri Bibiliya bavuga ngo Mana y'abasogokuruza bacu wari warababwiye ko ntibibagiwe, ngo wowe wakoze ibi n'ibi, ukabambutsa inyanja itukura,
ntibibagiwe imirimo y'Imana. Kandi ibyo byagiye bibaha imbaraga, aho bageraga bikomeye bagasenga, bibutsaga Imana ibyo yabavuzeho, bibutsaga Imana ibyo yakoze, bibutsaga Imana amaboko yayo akomeye, bibutsaga Imana. Natwe nagira ngo Mwuka Wera uyu munsi dusenge, tubwire Imana ngo Mana, ntidushaka kwibagirwa. Tubwire Umwuka ngo twibutse ijambo ry'Imana twasobye muri twe, rigaruke tujye turisengeramo, tujye turyibuka. Twibutse imihigo twahize, tuyihigure. Hari abantu bagenda n'imihigo baranayibagiwe. Twibutse Umwuka Wera w'Imana utwibutsa. Hari ibintu twibagiwe, ariko Umwuka Wera w'Imana niwe ubitwibutsa. Twibutse ko sezo ari iyi yageze. Twibutse ko turi muri bya bihe byo gukorera Imana. Tumenya ngo iki ni igihe. Twibuke. Haleluya. Ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, ari we uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Haleluya, haleluya. Umwuka Wera wibutsa, atwibutse icyo tugomba gukora, atwibutse aho ibihe bigeze, atwibutse tumenye ngo tugomba gucunguza uburyo umwete. Kristo ari hafi kugaruka. Kristo ari bugufi. Dukorane umwete nk'abasiganwa, dukorane umwete. Uririmbe vuba, usenga asenge vuba, ukora akore vuba. Mwuka Wera utwibutse, wibutse amatwi yacu, wibutse imitekerereze yacu, wibutse ubugingo bwacu, wibutse umwuka wacu. Haleluya. Twe kwibagirwa Imana, twibutse aho twavuye, twe kuyibagirwa. Ubushwambagara Yesu yadukuyemo, twe kubyibagirwa, kugira ngo bidatuma amashimwe akama muri twe. Ahubwo duhora twibuka aho Imana yadukuye, aho Imana yatuvanye, aho Imana itugejeje, maze tuyishime, maze tuyihamye, tuvuge ku mirimo yayo twiboneye n'amaso yacu. Abantu be kubugugu kubuhamya, rimwe na rimwe Satani abafatiremo bibatere kubyibagirwa, aho kugira ngo duhore tubyibuka, tubibwire bene Data, duhamye Yesu mu iteraniro ry'abera. Twe kwibagirwa iby'Imana yakoze. Haleluya. Twe kwibagirwa ingabo za Imana yatanze zigapfa ku bwacu. Twe kwibagirwa ibyo Uwiteka yadukirije, yadukuyemo. Ahubwo tumenye ngo ni igihe cyo guhagarara, ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo kwibuka ibyasezeranijwe. Tubitegereze, uko Kristo ntago abeshya Umwami. Haleluya, haleluya. Nakunze hano umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu asezera ku bigishwa be. Kuri 25 ho bavuze ngo ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe, ariko umufasha ari we Mwuka Wera. Haleluya. Uwo Data azatuma mu isi, mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye. Amen. Umwuka Wera wibutsa. Haleluya. Atwibutse gukomera kw'Imana, atwibutse ibyo dukwiye gukora hakiri kare, butarira. Mubwiriza 12 dukorere muri sezo yacu. Haleluya. Atwibutse, yibutse buri rugingo rwacu rwose. Atwibutsa abo turi, barya abantu usanga bari mu bintu ariko batazi identite yabo muri Yesu Kristo. Ibyo kwibutswa ni byinshi. Twe kwibagirwa. Mu mitwe yacu haba harimo ibintu byinshi, rimwe na rimwe turibagirwa. Mu buzima bwacu haba harimo ibintu byinshi, rimwe na rimwe turibagirwa. Ariko Umwuka Wera atwibutse amashimwe tutashimye, atwibutse ibyo twemeye tutakoze. Ubu tukiriho ni igihe cyo gusohoza n'ibyo twemeye. Ibyo twemereye abantu tubisohoza, kuko utabikoze biba icyaha cyangwa ngo byihane. Ibyo kwihana twihane, tubivanemo mu izina rya Yesu. Umwuka Wera atwibutse. Haleluya. Atwibutse. Kwibutswa n'Imana. Reka dusenge. El Shaddai, turi hano mu mbaraga z'Umwuka Wera, mu butware bwa Yesu,
mu gukora kwa Yesu. Turasenze Mwami, kubw'ubuntu bwawe, kubw'ineza yawe nyinshi, ndasenze Kristo mwiza, kugira ngo umwuka wera anyibutse, kugira ngo umwuka wera azibutse abantu bose bazumva iyi audio cyangwa bakareba iyi video, umwuka wera azabibutse, abibutse icyo bakwiye gukora, abibutse iki gihe, abibutse iminsi, abibutse ko Kristo ari hafi kugaruka, mwuka wera w'Imana, abibutse aho bavuye bakagwa, abibutse abataye, abaguye, abananiwe, mwuka wera abibutse ko iki gihe ari igihe cyo gukizwa, iki gihe ari igihe cyo guharanira kuzabona Kristo, igihe ari igihe cyo gusiganwa, Kristo ari bugufi, mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Mana, ndagushimiye gitare cyacu, ndagushimiye buhungiro bwacu, ndagushimiye Papa. Haleluya, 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 haleluya. Urakoze Yesu, urakoze mwuka wera w'Imana, wowe utwibutsa, urakoze mwuka wera w'Imana, wowe utumurikira, urakoze we mwuka wera w'Imana, wowe udufasha, urakoze mwuka wera w'Imana, wowe utubashisha, urakoze kandi mwuka wera w'Imana, nitwibuka dukosora ibyo gukosora, dushyire ku murongo ibyo gushyira ku murongo, dutunganye ibyo gutunganywa, mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, turagushimiye, gitare cyacu himbazwe none n'ibihe bidashira. Amen. Umunsi mwiza. Shalom shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Uwiteka twibutse muri byose, biciye mu mbaraga z'umwuka wera w'Imana. Mwibuke gukora subscribe. Bye.